Gita, tubwira umurongo ugufasha muri Bibiliya. Ijambo rimfasha ni ijambo rivuga. Cyamaze mubwira iryawe. Nta kibazo, manzi. Jyewe nkunda ijambo ririmo story ya Samusoni n'umugore witwa Derira, uri kumva? Gita, twagiye, ni wowe utaha. Reka rimanza nitema, ariko mfite icyaka, mvuye mu rugo ndimo ebana. Ese Kesha, iryo herena Gitafu yambaye rigura angahe? Uraturuwasi. Iri birahindura, urabona ngo akantu k'akabure. Ese Tesha, tuvugishe ukuri, ayo maherena urayazi? Yaza amarane nayo ya kera. Urakabona ko n'abantu bose bari basitari bazaga vuba n'ayabambara. Ese buriya ko nta kintu uvuga kuri Gitafu? Ariko utoboye ugutwi. Njyewe Ese Gita, iryo herena ko ari rimwe, waritumije he? Nagatumije hano munoza, ahantu bita muri hari London. Ese iranda ni ko wavuga nk'aho ari hirya aha ni kwa nyoko? Yego. Tesha, ngo Gitafu arashaka gukorora. Korora ntarebe. Oya. Oya, korora. Ndi hano. Kuko uzi muri bose bakororamo, kurasha nta kibazo. Ese Gita, hagati y'injwiri n'irende, umusatsi wawe ni bwoko? Ntabwo ari irende. Ese Gita, kukunda gukorora mu kiganiro, ibyo ni isanzwe? Ya, njya ngira igihe, ni ukuvuga mu kiganiro bampa isaha imwe yo gukorora. Useka neza, umwanzi akanga arakanya ubudatuza neza. Gita, umupuri urawuzi? Ni umumpuri nama. Umupuri. Umumpuri. Umupuri. Umumpuri. Umupuri. Yego, narimo narawukubita. Yego, umumpuri. Gita, kuvuga umupuri nk'uwuzi, wawukubise? Ni umuntu wanshutse, yaravuga ngo reka njye kwereka ahantu bibera. Ni uko ugezeyo? Nageze, umukobwa ngo nunduzi, ngamwa ntabwo nkuruzi. Gita, dore tugiye gusoza cyo ngaho, turagize Imana. Eh, aho ngo Imana yabwiye Samusoni, aramubwira ati: "Wowe mwogeze umunyembaraga, nguhaye ibintu byose bishoboka, nguhaye ibintu byose bibaho." Katika jina. Ariko ntuzakora ikosa ryo gukora ku mupuri. Nawe jya utinya umupuri wagushije Samusoni sha.